Mugoroba mwiza nshuti bakunzi b'amakuru y'iteganyagihe mutegurirwa na Meteo Rwanda mugiye kurigezwaho na Francine Musanganire. Iteganyagihe ry'uyu munsi ni ryo ku itariki ya 26 ukwakira 2022. Tugarutse rero uko ikirere cyari kitwaye kuri tariki ya 25 twagize izuba ryari ryiganje ahenshi mu gihugu usibye ko hari uduce duke tw'intara y'Iburasirazuba y'Amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali kimwe no mu ntara y'Iburengerazuba habonye imvura nkeya. Ejo rero ku masaha ku gicamunsi intara y'Amajyaruguru niza ifite ibicu byinshi ugereranyije n'ahandi mu gihugu naho umuyaga uzaburinganiye uri hagati ya metero 3-5 ku isegonda. Ku masaha ya mitondo nta mvura iteganijwe mu ntara y'Amajyepfo. Igipimo cy'ubushyuhe kiri hasi muri intara ni degre Celsius 14. Mu burengerazuba naho nta mvura ihateganijwe ariko hateganijwe igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hasi kizagera kuri degre Celsius 10 kikaba giteganijwe mu karere ka Nyabihu. Ni naho kandi hazaba hari igipimo cy'ubushyuhe kiri hasi ugereranyije n'ahandi mu gihugu ku masaha ya mitondo. Mu ntara y'Amajyaruguru naho nta mvura ihateganijwe ku masaha ya mitondo. Musanze ni iteganijwemo igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hasi ikazagera kuri degre Celsius 12. Twerekeze mu burasirazuba turebe uko naho biriwe byifashe ku masaha ya mitondo. Hateganijwe ko mu ntara y'Iburasirazuba ku masaha ya mitondo naho mu turere twaho nta mvura iri bugweyo gusa igipimo cy'ubushyuhe cya degre Celsius 16 nicyo giteganijwe muri ntara ku masaha ya mitondo ndetse kikazaboneka ahenshi mu turere twaho ukuyeho Ngoma izabona degre Celsius 18 na Bugesera degre Celsius 17. Umujyi wa Kigali nawo ku masaha ya mitondo nta mvura iteganijwemo hateganijwe degre Celsius 17. Ku gicamunsi rero turateganya imvura mu duce tugiye dutandukanye tw'igihugu. Mu ntara y'Amajyepfo hitegajwe mu karere ka Nyaruguru ndetse na Kanyamagabe kimwe no mu karere ka Gisagara. Gusa imvura iteganijwe izagenda higwa mu mirenge imwe n'imwe muri utu turere. Mu burengerazuba ni akarere ka Nyamasheke, aka Rusizi, aka Karongi ndetse na Karutsiro. Utundi turere twa dusigaye nta mvura ihateganijwe. Hateganijwe kandi imvura mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gicumbi, aka Burera ndetse na ka Musanze naho Gakenke na Rulindo nta mvura iteganijwemo. Mu ntara y'Iburasirazuba hateganijwe ko imvura izaboneka mu karere ka Nyagatare ndetse na ka Gatsibo. Ahandi hasigaye nta mvura tuhateganya. Igipimo cy'ubushyuhe cya degre Celsius 29 nicyo kizabonekayo. Umujyi wa Kigali nawo uteganijwemo imvura nke ku masaha yo ku gicamunsi na degre Celsius 30. Reka turebe indi minsi iri imbere uko ikirere cyifashe. Turateganya yuko ku munsi w'ejo tuzakomeza kugira isangano ry'imiyaga rizaza ridusatira mu gihugu ariko uhere bw'umwuka buracyari bukeya. Ni nayo mpamvu rero ku munsi w'ejo turimo guteganya yuko imvura izagenda higwa mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu. Gusa ku munsi wo kwa kane turateganya yuko ubuhere bw'umwuka buzabwiyongereye ndetse turateganya ko ahenshi mu gihugu tuzabona imvura. Dukomeze turebe ku munsi w'ejo ku itariki ya 26 igihe izuba rizarasira n'igihe rizarengera. Turateganya ko rirasa saa 11:36 za mitondo rikarenga saa 11:53 z'umugoroba. Mwakoze gukurikira iteganyagihe tubararikiye iryo ku munsi w'ejo. Mugire ijoro ryiza.